turabasoje cyane mu mwese mukunda kandi mukurikira AmiTV Show. Nkuko musanzwe mumenye rero AmiTV Show tugenda tubazanira amakuru menshi kandi atandukanye. Kaese kintu nabasaba rero wowe ugeze hano bwa mbere, tugusaba gukora subscribe, ugasharinga ndetse ukanasiga comment kugira ngo tujye dukomeza kubana no mu zindi video zitandukanye. Uyu munsi rero nkuko muri kubibona nta kindi twabazaniye ni tujye kuganira kuri Stade Amahoro, tumenye se Stade Amahoro imirimo yo kwivugurura no kuyigira nziza kurushaho igeze hehe, tumenye se harabura iki, ni tunamenye ngo mbese imirimo irateganya kuzarangiza ryari. Bityo musaba no kuguma ku murongo ubundi tugakomeza kwibanira. Ya bimwe mu byo wamenya rero kuri Stade Amahoro ni uko ubu Stade Amahoro ifite ubushobozi bwo kwakira abantu 45,000 bicaye neza. Ibi ngibi rero bikaba bivuye ku bantu 30,000 bicaye. Urumva ko Stade Amahoro yongereweho imyanya myinshi cyane, imyanya myinshi kabisa. Ikindi nakwibutsa rero ni uko Stade Amahoro yuzuye itwaye amafaranga asaga hafi 160,000,000 z'amadolari. Ubwo ni amafaranga akabakaba hafi 160,000,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Ikindi kandi nk'uko mubibona hano Stade Amahoro ifite Petit Stade cyangwa se Stadete nayo nziza nini kandi ifite ubushobozi bwo kuba yakakira imikino kandi kakira n'abantu benshi cyane kabisa kandi n'imikino mpuzamahanga. Ikindi kandi biramutari muzi ni uko buriya Stade Amahoro ujya kubakwa bwa mbere yatangiye kubakwa ahagana mu mwaka w'1984 isozwa mu mwaka w'1989. Naho imirimo yo kwivugura ndetse no kwigira nziza kurushaho ikaba yaratangiye mu mwaka w'2022, ikaba iteganya kuzasozwa mu mwaka w'2024, ni ukuvuga ngo uyu mwaka turimo. Ya ikindi kandi nakubwira nuko Stade Amahoro niyo stade ihenze kandi niyo stade nziza hano mu karere k'ibiyaga bigari, ni ukuvuga East Africa. Banyarwanda, Banyarwanda kazi rero wajya kuvuga ibyiza bya Stade Amahoro ni byinshi cyane, ntabwo wapfa kubirangiza. Ngira ngo namwe murabyibona, ahubwo rekanze mba mpasigiyemo kano ka video mu kareba ndazabwiruka mu kanya ngira n'akandi kantu mbisabira.
Nabyiboneye rero iby'ubwiza bwa Stade Amahoro ko ni stade nziza cyane kandi igezweho. Ya, icyo nabasaba rero ni ugukora subscribe kuri Ami TV Show, mukibuka gusharinga ndetse mukanasiga comment. Ubwo bisa birakantu muri comment buri wese nagende yandikemo niye match wifuza kuzabona bwa mbere iri kubera muri Stade Amahoro. Ya muri comment utwandikire utubwire. This is Ami TV Show, your best choice. Ami TV na akagaruka. Bye bye.